Shalom, shalom. Abasuje mwese mu izina rya Yesu Kristo aho muri hose. Nanone ubuntu bwe bubane namwe. Ubuntu ni ibintu byiza cyane kuko ni igisobanuro cy'umurimo wose kuva isi yaremwa kugeza ku iherezo ryawo. Icyo cyakozwe cyose cyitwa umurimo w'ubuntu bw'Imana. Muri make ni ukubura amagambo umuntu araho vuga ubuntu abantu bakabitekereza nabi, nabyo ni bimwe mu bintu bitangaje. Twese dukeneye ubuntu bw'Imana, ndetse dukeneye apana gusa ko twabuhawe, ahubwo kubumenya uyu munsi kugeza umunsi ku wundi. Reka nkwereka ikintu kimwe kibaho ku bintu bijyanye n'agakiza. Iyo tuvuga ko twahawe ubuntu, ntabwo bivuga ngo ni ibintu byo muri pase, ibintu byashize. Ubundi bivuze ngo nta kintu na kimwe Imana itanga ngo kibe cyararangiye, ya kiba yaragitanze ariko kiriho uyu munsi, kizanahoraho kubera ko ikikoze ni ikiteka. So bivuze ngo ubuntu bwaratanzwe ariko buriho uyu munsi, ni buzima kandi buzaba buriho nejo bundi. Bimeze nk'imbaraga yaraziduhaye ariko ziriho uyu munsi kandi zizahoraho. N'agakiza yaragatanze, dukomeza kukagenderamo uyu munsi n'igihe kizaza. So muri makeya, ntabwo ari ibintu byatanzwe rimwe bikaba birangiye. Nawe Bibiliya ivuga ngo bikaba bihagije iteka. Nawe kuvuga ngo kiba gihagije iteka bivuze iki? Bivuze ngo kiri available, kirahari iteka ryose, tukigenderamo cyangwa tugituyemo ku buryo tutagikeneye kugisaba, ahubwo kirahari. You see, nyigenderamo kuko gihari, kuko cyatanzwe rimwe kugeza iteka. Si ikintu gitanzwe rimwe kugeza iteka, bivuze ngo kirahari, ntawe kizajya wakwiga kukigenderamo gusa. So ubutumwa bwiza buhishura ko twabihawe, bihari, twiga kubigenderamo kuko byaduhawe, tudakeneye kongera kubisaba. Aha, so kubw'ibyo turimo tubona neza ko data wa twese yadukunze urukundo rutagereranywa, rudafite rutagira akagero, kandi ko imbaraga z'Imana zahishwe mu rukundo. So the love of God is cruciform. Urukundo rw'Imana nanone rwigaragaje mu kubambwa, kuko yahisemo guca bugufi mu kudusangiza icyo afite, aho kugira ngo aduhitane mu buryo bubi, ahubwo ahitana ikibi cyari muri twe kugira ngo ashobore kuturokora. Icyo gituma tubwira ngo umuntu wacu wa kera. Nawe tekereza, bisa nkaho hariho umuntu wacu ariko ngo wa kera yabambwe ku musaraba. Urumva uburyo yakoze disentanglement, kudutandukanya. Iyo operasiyo ni Imana yonyine yayikoze, uburyo idutandukanya n'umuntu wa kera ahagaze, hakaza umushya. Data ni mwiza cyane. So Paulo yandikiye Abefeso, rero ari kubahishurira avuga ngo nicyo gituma dupfukamira data wa twese, uw'imiryango yo mu ijuru niyo mu isi yitirirwa. Ubwo yari arimo ashaka kutwereka yuko hari kashe ya data iri mu ijuru no mu isi, nta wundi data ukwiriye uretse uyu nguyu. Murongo wa 16 ngo abahe nk'uko ubutunzi bw'ubwiza bwe buri gukomezwa cyane mu mitima yanyu kubw'umwuka wera. Abashi nk'uko ubutunzi bwe buri gukomezwa cyane mu mitima yanyu kubw'umwuka we. So aya magambo Paul yagiye yandikira Abefeso, iki gitabo cy'Abefeso ni the Queen of Epistles, niwe mwamikazi, yitwa umwamikazi w'inzandiko zose Paul yanditse. Kubera iki? Kubera ubu the intensive revelation of Jesus Christ hidden in this book. Kubera ubukana, uburemere, ubwinshi bw'ubu bwishurirwa rya Kristo Yesu, ryo guhishura Kristo Yesu, bihishwe muri iki gitabo cyiswe the Queen of Epistles, umwamikazi w'ibitabo w'inzandiko Paulo yanditse. Iki gitabo niyo mpamvu mbwira ngo tushobora kugishakishamo tukakibamo, ku buryo umuntu wese yumva ubwiza butagira akagira atigeze amenya kuva isi yabaho, adashobora no kumva ahandi hantu kubera umwimerere wabo. Nawe ariko
ahanini muno kubyiga wandi dukeneye umwuka w'Imana kubishurirwa ariko kandi dukenera kwiga to study gukora study kwiga kugira ngo tumenye neza nago ndivuga kujya ku ishuri no ndikuvuga kwiga iki gitabo gufata umwanya wo kujyamo deep wo kukinjiramo imbere ngo tubone ibiruti by'umuntu yakwereka ubwiza n'uburyo buri muri iki gitabo iki cy'Abefeso. Ubundi kino gitabo cy'Abefeso gishobora kuba ari cyo cyonyine cyakwiga muri Eglise kuva imibereho ya Eglise yonyine yose yaba ari cyo cyonyine cyigishwaga nta kindi mvuze ngo nta kindi abantu bakumva ubwira burimo kuva ku gice cya mbere kugeza ku gice cya nyuma cya gatandatu nta kindi wakenera. Rega n'izi nzandiko ntabwo zandikirwaga ntabwo bivuga ngo bene data hirya no hino zabagera bagerwagaho na Bibiliya yose ibyo byaje nyuma hari igihe cyabagaho ba abene data bo muri Efeso ugasanga nyine urwandiko rwo muri Efeso rwabagezeho. Well, rwashobora no gusirikira mu bandi bene data ariko nanone byashobora kutabageraho nkuko bimeze ubu twe dufite kombinezo y'ibintu byinshi ahubwo wagira ngo uburo bwinshi wagira ngo kuba tubifite byinshi ni ikibazo ubundi twari dukwiye kuba twishimye ko dufite icyegeranyo cy'ibintu byinshi ariko nanone byatubereye ikibazo uburyo tubidiviza tubitandukanya neza kugira ngo tubyungukemo bitagira akagero. So rero muri ayo magambo atubwira ikintu gikomeye kibone gikeneye kumvwa neza ngo abahe nk'uko ubutunzi bw'ubwiza bwe buri gukomezwa cyane mitima yanyu kubw'umwuka we. So mbese ngo muhabwe gukomezwa ku rugero rw'ubutunzi bw'ubwiza bwe Imana iduha ku rugero ngo rw'ibyo dushoboye no nitwe dutwara nitwe twexperimenta nitwe dusingira ibijyanye n'urugero dushoboyeho ariko nago bivuga ngo Imana iduha bike bicyo ya iduha ku rugero rw'ubutunzi bw'ubwiza bwayo ngaho mbwira kuri nivo y'Imana. You see iki kibazo cyabaye ngo na n'uyu munsi turacyafite limite nyinshi limite ziturutse ku myumvire yacu mike n'imyumvire yacu migufi n'ushatse kwisi kujya hejuru gacya abandi barakumanura batereka kwigereranya reka gukabya kuko atabishyikira yibwira ko bidahari kuko atabishyikira rijya atekereza ko ari ugukabya ari ukugondoza Imana uva nkubwira iki nta bushobozi ufite bwo kugondoza Imana mvuze ngo nta bushobozi ufite nta bubasha ufite bwo kwifuza no gutekereza ikintu kivuye ku Mana kiyirenze nta bubasha ufite bwo kuba wayo mu bushobozi ufite icyo wakwifuza cyose usanga cya ari data yarantisipiye yarabimenye kera kandi yarakirekuye ahubwo nibwo ubu bisingiriye ukagira ngo wayigondoje ntacyo yigondojeho. Data ni mwiza ibihe byose kandi nta ruha ntarambirwa ntagameze nk'abantu. Uwo murongo wa 10 rero na gatandatu tubwiye ngo aduhe gukomezwa nk'uko ubutunzi bwe buri ni umurongo mwiza cyane ndagira ngo mwuzane mu yindi version nza ngerageze kureba mu yindi version indi versio ndebe uburyo nabisobanura neza. Now hari version yitwa Carpenter iyo ikavuga ngo I am thinking ndatekereza ko ndi kubatekerezaho mwebwe imbere muri mwebwe akavuga ngo ndatekereza ubwo ni wa murongo ngo mukabwe gukomezwa mitima yanyu nk'uko umwuka wuri turavuga ngo ndatekereza mbatekerezaho imbere muri mwebwe kugira ngo ubushake na character gita character na ugukomezwa kwicyo muri cyo imbere aho
mukomezwa birenze ibikorwa n'imigenzo cyangwa ibyo musanzwe mumenyereye gukora donc mukomezwe birenze ibikorwa mukora birenze ibintu musanzwe mumenyereye gukora habits ngo mumere nk'umukire nk'umutunzi ubika ibintu by'agaciro bye mu cyumba cyo hejuru kandi kirinzwe cyane akavuga ati ndashaka ko mundiba y'ubuzima bwanyu hagati mundiba y'ubuzima bwanyu umwuka w'Imana abakomeze uwo akaba ari ukomeza kandi akaba ari uhumuriza kandi akabikorera mwebwe mwese uwe mutanga bugingo kandi namwe muri abana bumvira mufungure imitima yanyu aho data aho imana itura mu mwemerere mu yandi magambo kwima muri mwebwe mu muhu mwanya mu muhe umwanya mu rekonese mumenye ko ari muri mwe mundi bazi imitima yanyu hagati muri mwebwe bityo abahe gukomezwa gushinga imizi guhumurizwa mumere nk'ubutunzi buhishwe mu cyumba cyo hejuru ngo icyo ngicyo nicyo mbasengera uyu ni Paulo uri kubwira ngo aba bahe bahabwe gukomezwa mu mitima yabo arimo avuga ngo abantu bakomezwe ku rugero urumva gukomeza n'Imana ku rugero rw'ububasha n'ubushobozi bwa ngo kubaho kwayo muri wowe kubona umwanya kuni exprime gushobora no kwiexprima cyangwa gukorera muri wowe cyane ibyo bivuze ngo data yiexprime muri wowe yisanzuye gukorera muri wowe uburenze kuba umuntu usanzwe uburenze kuba umuntu usanzwe ubwo ni umuntu ariko ugaragazwa no kuvubuka kubuzima n'ubugingo n'ubumana bwose mu mubiri we it's more than birenze kuba umuntu usanzwe aravuga ngo icyo nicyo mbasengera ngo mukomezwe mw'imbere data tuye muri mwe mukomezwe n'umwuka we muhumurizwe nk'uko ubutunzi bwe buri Paulo yarabasengeraga ngo ubutunzi bw'uko buri bubakomeze ku rugero rw'ubumana rw'uburyo Imana ikomeyeho Glory mukomere ku rugero Imana ikomeyeho kandi umuntu ashobora kwibaza se birashoboka yego dati yagukomeje urakomera kandi ntagukomeza mu buryo busanzwe gukomeza mu bushobozi bwe n'imbaraga and I know uko turi kumva aya magambo biri kukubaho the father data aragukomeza muri byose umwuka uri muri wowe aguhumurize akwagura kugira inkiki ikomeye cyane ngo muri yo havubuke mu ubugingo ubutunzi bwo kubaho n'imbaraga zitanyeganyezwa
Shalom, shalom.